ndagukeneye. Ubwo Faith wari ufite imyaka 11 y'ubukure yari mu rugo wenyine nijoro, yaretse gutera igifungo cy'ishati cyari cyacitse ku mpuzankano y'ishuri. Yafashe imakasi ityaye agatamo ko yibura buhoro kugeza ubwo amaraso avuye. Yumvise aribwa umutwe kandi atekereza ko agiye kurabirana. Ubuzima bwa Faith bwatangiye kuba bubi mu mezi make mbere y'uko mama we abagwa. Ubwo nyina yari arwariye mu bitaro, uwo mukobwa yasigaye wenyine mu rugo igihe kingana n'amezi 6. Buri gihe iyo umuntu ari mu bihe nk'ibyo abavandimwe cyangwa abaturanyi be baza kumufasha. Ariko Faith nta bavandimwe yagiraga. Abaturanyi ntabwo bari bazi ko ari we wenyine kandi ntabwo yari yarababwiye ko ayoba wenyine mu rugo. Se wabaga ahandi hantu kandi utarabanaga nawe yaza kumusura rimwe na rimwe cyangwa kabiri mu cyumweru. Buri gihe se yaramubazaga ati umeze ute? Faith nawe agasubiza ati meze neza. Rimwe na rimwe se yamuhaga amafaranga maze akongera akigendera. Ntabwo Faith yigeze amubwira iby'ubuzima bwe. Ntabwo yibwiraga ko se ashobora kubyumva. Faith yigishije guteka umuceri n'ibishyimbo. Igihe ibyo kurya byabaga byashize yatungwaga n'imigati ndetse na foromaje yabaga yaguze mu mafaranga se yabaga yamuhaye. Ku manywa yajyaga kwiga mu ishuri ry'abakobwa gusa, abandi bana bamubwiraga amagambo asesereza, ariko ibintu byarushijeho kuba bibi ubwo nyina yahabwaga igitanda kwa muganga. Abandi bakobwa baserezaga Faith bamuhora ubunini bwe, indoro ye ndetse n'ubwenge bwe. Bigitangira Faith yabasubizanyaga ikinyabupfura, yizeraga ko bazaba inshuti, ariko bisa naho nta kibihindura. Kwigirira icyizere cye byarayoyotse, atangira kumva yiyanze. Umunsi umwe yashoboye gusura nyina ubwo umuntu umwe yamutwaraga mu modoka akamugeza ku bitaro, aho imodoka yashoboraga gukoresha iminota 30. Nyina yasaga n'ucitse intege kandi asa naho adafite ubuzima. Ubwo Faith yamurebaga yaraturitse ararira. Yashakaga kumubwira ko abandi bana bajya bamuserereza ariko ntiyabishobora. Ku ishuri abana bakomeje kumusereza. Umunsi umwe umukobwa umwe yarambwiye ati ukwiriye gupfa kugira ngo buri wese yishime. Faith nawe yarabyizeraga. Yizeraga atyo. Yatekerezaga ko akwiriye gutukwa. Yatekerezaga ko adakwiriye gukundwa, kugira inshuti cyangwa kugira ikindi kintu cyiza. Yatangiye kwiyangiza. Yatangiye kwicisha inzara. Yateretse inzara ziba ndende maze arishamagura kugeza ubwo amaraso avuye. Yajyaga yikebesha inzembe, ibyuma n'amakasi. Ku ishuri amanota yaragabanutse cyane. Hari ijoro yashatse kwiyahura akoresheje imakasi. Ubwo yari hafi kwiyahura yumvise ijwi. Ryari ijwi rya mama. Yari amaze igihe kirekire atumva iryo jwi. Iryo jwi ryaravugaga riti ndagukeneye kurusha undi muntu uwo ari we wese. Uwo mwanya Faith yatekereje ko adakwiriye kwiyahura. Yagombaga kubana na mama. Yihatiye guhaguruka maze yipfuka ibikomere. Ku munsi wakurikiyeho mwarimu yabonye ibyo bipfuko maze avugana na Faith bombi biherereye. Yaramubajije ati umeze neza? Faith yatangiye kurira no gutaka. Ibintu byose byari bihishwe muri ayo mezi byashyizwe ahagaragara. Mwarimu nawe yatangiye kurira. Yaramubajije ati wihitemo ukora iki? Faith arasubiza ati nashaka kwiyahura. Mwarimu aramubaza ati none se ujya ubona ibitotsi? Faith arasubiza ati ntabwo nshobora gusinzira ntari kumwe na mama. Guhera uwo munsi mwarimu yagiye yita kuri Faith by'umwihariko. Kubera ko mwarimu yamuhozagaho ijisho, b'abana bamuserezaga baretse kumuserereza. Nyina yaje kugaruka mu rugo. Wari umunsi utangaje. Faith yabwiye nyina byose. Ubwo nyina yari ateze amatwi, yatangiye kurira. Ubwo nyina yari amufashe ikiganza, yaramubajije ati mbese ushobora kunsezeranira ko utazongera kugerageza kwiyahura mu buryo ubwo ari bwo bwose? Mbese ushobora kunsezeranira ko utazigera wongera kugerageza kwitandukanya nanjye? Faith yavuze arira ati ndabigusezeraniye. Kubera ko Faith yari afite amanota make mu ishuri byatumye asira mu mwaka yari asanzwe yigamo. Yarababaye, ariko nyina yavuze ko ari we byamubera byiza, kandi koko niko byagenze. Yatandukanye n'abanyeshuri biganaga maze abona abandi banyeshuri bashya bamukundaga kandi bakamwubaha. Yabonye izindi nshuti. Nyina yatangiye kujya ajya ku rusengero kandi arareka Faith kujyana nawe. Hari hashize igihe kirekire nta n'umwe muri abo ujya ku rusengero. Bigitangira Faith yumvaga bimushishikaje kuko yibwiraga ko ari ibintu birambiranye, ariko yagiyeyo ashimishwa n'indirimbo
yakomeje kujya ajyayo kandi ntiyigera abireka. We na nyina baje kwegura isi imitima yabo barabatizwa. Iyo Faith asubije amaso inyuma, yizera ko Imana yakijije ubuzima bwe binyuze mu kumwoherereza ijwi rya nyina igihe yari akeneye ubufasha. Aravuga ati, sinshobora kubisobanura, nari mu rugo njyenyine kandi nzi yuko numvise ijwi rya mama. Ndatekereza ko mama ari umuntu nari nkeneye cyane icyo gihe. Ashobora kuba ari Mwuka Wera, kuko Mwuka Wera niwe wari uzi ibyo nari nkeneye. Ku basore babwirwa amagambo yo guserereza nka Faith, arababwira ati, yaba nashoboraga gusubiza ibihe inyuma nkasubira mu myaka 11 y'ubukuru, nababwira nti muraza kumera neza, ibintu byose biraza kumera neza, mugiye kuzahura n'abantu beza bazabakunda kandi bazabakira uko muri. Icyo mukwiriye gukora ni ukugira Imana nyambere. Iyi nkuru igaruka ku buzima bwo muri Trinidad ndetse n'imbogamizi z'ivugabutumwa muri icyo kirwa. Umugabane w'amaturo y'isabato ya 13 y'umwaka wa 2018 wagiye kubaka urusengero muri kaminuza yo mu majyepfo ya Kariyepe, aho Faith atuye. Abashinzwe gukusanya amakuru y'ahandi basanze Faith kuri iyo kaminuza kugira ngo bumve inkuru ye. Tubashimiye amaturo y'isabato ya 13 y'iki gihembwe azafasha itorero kuzana ibyiringiro mu rubyiruko muri divisiyo y'Amerika yo hagati. Murakoze.